Ukraine yohereje drone ebyiri hafi n'umupaka wa Ukraine mu birometero 20 gusa uvuye ku mupaka wa Ukraine. Aha ngaha hitwa Krisky, ndetse ubwo boherezaga izi drone bivugwa ko habanje kuza drone imwe ikaza iri mu kazi k'ubutasi, noneho nyuma haje kuza izindi zinkundura zari nk'ebyiri, noneho ziza zariye Karungu nibwo zahise zigerageza gukora ibishoboka byose zigaba ibitero muri uyu mujyi wa Krisky. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi, Stephen Very Frank, nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomeza nyakugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwiteguye ko tujyana muri aya makuru atari ivumbi. Naka ni ka kazi kenshi tubabwira umunsi ku wundi, tubabwira yuko mugomba kujya muza kare, noneho ubundi tukajyana fresh sana. Niba wahageze Imana iguhe umugisha. Umushyashya gerageza ukande kuri subscribe aho hirya, hanyuma nawe w'umusangwa udufashe gusharinga ayo makuru kuri social media zawe zose aho ziherereye. Uzaba ukoze umuti kandi ugize neza. Reka twihute cyane two gutinda twinjire mu makuru atari ivumbi, tubagezaho gatanu kuri gatanu ngaho bikore, noneho ubundi tujyane fresh sana. Reka twihute noneho two gutinda twinjiremo turebe ibiri kuvugwa mu bibuga by'imirwano bitandukanye. Ukraine yohereje drone ebyiri hafi n'umupaka wa Ukraine mu birometero 20 gusa uvuye ku mupaka wa Ukraine. Aha ngaha hitwa Krisky, ndetse ubwo boherezaga izi drone bivugwa ko habanje kuza drone imwe ikaza iri mu kazi k'ubutasi, noneho nyuma haje kuza izindi zinkundura zari nk'ebyiri, noneho ziza zariye Karungu nibwo zahise zigerageza gukora ibishoboka byose zigaba ibitero muri uyu mujyi wa Krisky. Ni ibirometero 20 gusa uvuye mu gihugu cya Ukraine. Mu majyepfo ya kino gihugu cy'Uburusiya niho rero hakozwe none hanonaha kwatakwa bikomeye cyane. Ndashaka kukubwira ko muri uyu mujyi hagabwe ibitero, ndakubwiza ukuri zari drone ebyiri ariko zihakoreye ibintu bitari byiza cyane ukurikije n'ukuntu zisize zihasenye cyane. Zikubise inyubako yari ifite etaje eshatu yihita ijya hasi ku butaka, abantu 15 bahita bahasiga ubuzima, abandi bagera ku 8 birukankanwa bajyanwa mu bitaro. Meya w'uyu mujyi uri hafi cyane na Ukraine avuyeyo arira cyane afite amarira, aravuga ati ni twebwe twari tutaragabwaho ibitero bivuye mu gihugu cya Ukraine. Ariko ati nakomeje kubikeka yuko uko byagenda kose byanze bikunze aba bagabo batazabura kuba badukubitaho ikintu cyitwa ibitero batazabura kutugabaho ibitero, kuko ahandi hose bari baragiye babihagaba, ariko urebye ni twebwe twari dutahiwe. Ndetse meya yakomeje avuga yuko hatangiritse izo nyubako gusa atahubwo banacagaguye n'imihanda yindi yari iriho ibiraro. Indi drone urebye niko kazi yaje iri gukora kugira ngo igerageze berekane neza yuko nabo bashobora gukora ibishoboka byose bakaba bakwishyura Uburusi. Ibi byaje bikurikiranye n'ibitero biherutse kugabwa ahantu hitwa Odessa, ndetse na Mykolaiv bari babigabye ku Mosibejo n'abarusi ari bo babigabye, noneho nabo bagira byinshi basenye. Yego, hari drone bari bohereje eshatu zaje kumanurwa n'ingabo na air defense system za Ukraine, ariko nabo abarusi abanya Ukraine nabo babonye yuko Umurusiya akomeje gukomeza abazengereza, nabo nibwo bakoze ibishoboka byose bohereza drone ahanga zikurira kubita zirashwanyaguza. Ndetse bikaba bivugwa yuko atari n'ubwa mbere ngo hari n'umunsi wundi ngo hari kuwa kabiri icyumweru gishize
bari bahohereje drone zindi zahaje ariko zo zasaga n'izari ziri mu butasi kugira ngo yenda bazajye kuza kuba baharasa bamaze kumenya neza target y'ibyo bashaka. Ati n'ubu ngo uyu meya ati n'ubundi habanje kuza drone ariko tukajya tubanza kugira ngo yende izi drone n'izi wacu mu Burusiya kumbe bigaragara ko zitarize mu Burusiya ahubwo zari za Ukraine ziri mu kazi k'ubutasi. Ibi rero rwose twebwe nk'abaturage b'u Burusiya tuba twifuza yuko iyi intambara yarangira kuko abaturage ni twebwe dukomeza guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Yego ushobora kwibwira uti uti nta kibazo bitwaye cyangwa se ugaba wahagarara ku Burusiya bako ibyo bari gukora cyangwa se ibyo kuba barateye igihugu cya Ukraine ukumva nta kintu na kimwe bitwaye. Ariko mu by'ukuri abaturage ni twebwe kenshi twahurira n'ibibazo bitewe n'uburyo rwose biba bimeze. Ubu ngubu wakwibaza uti nk'ubu ngubu washobora kwibaza uti haba ngaba mu by'ukuri ikintu kiba kiri gutuma bari wakwibaza uti nk'Uburusiya na Ukraine ko turi abavandimwe mu by'ukuri tuba turi kurwanira iki. Ndetse meya yakomeje avuga ko Abarusiya nubwo ngo batavuga ariko barambiwe iyi mirwano barayirambiwe. Atireba nko muri Belgorod reba Bryansk aho hantu hose hahora imirwano kandi abaturage nibo bahora batamo ayabo cyane cyane ko abenshi basa n'abashoje izi ntambara babibereye Moscow. Ni gakeya cyane ushobora kumva ko Moscow habayeyo ibitero. Meya we akabasaba yuko iby'iyi ntambara byahagarara rwose kugira ngo hano hafi n'ino mipaka rwose nta imirwano ibitero bihaboneka umunsi ku wundi bibe byarangira. Ngayo nguko uwo ni meya niwe wagerageje kuvuga ibingibi nyuma y'ibitero byari bimaze kugabwa muri uyu mujyi ayoboye wa Krisky. Ngayo reka twongere dusubire mu kanya ntujye kuri kuma kuri paparazi jyewe ndacyahari gukomeza nkuzanira icyitwa amakuru. Reka rero tugaruke kuri izi breaking news n'amakuru mashya cyane asohotse akaba asohotse mu itangazo ryashyizwe hanze n'ibitaro bya Karayisi Ndera. Itangazo rigaragaza ko Karasira Aimable afite uburwayi bwo mu mutwe, bityo rero nk'uko turaza kubigarukaho amategeko akaba amwemerera guhita arekurwa ako kanya akajya kwitabwaho n'abaganga. Tugiye gukomoza rero ku bijyanye n'iri tangazo muri iyi nkuru yacu. Nongeye kuguha ikaze nkanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kureba hasi handitse subscribe. Ibitaro byita ku bafite ibibazo byo mu mutwe Karayisi Ndera byemeje ko Karasira Aimable uzaramba wahoze ari umwarimu muri kaminuza y'igihugu cy'u Rwanda akafite uburwayi bwo mu mutwe bukomeye cyane kandi kakeneye kwitabwaho n'abaganga bya hafi. Ni mu ntangiriro za mata uyu mwaka turimo 2023 nibwo urukiko urugereko rukuru urugereko ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruherereye i Nyanza rwategetse ko uzaramba Karasira Aimable akurikiranyweho ibyaha birimo ibyo gukwirakwiza amacakubiri guhakana no gupfobya jenoside.